barabyetwara banagikanza n'ubundi baturera nageze hano muri Kigali mbonye uburyo bwo kwiga kaminuza ariko ntafite ahantu ho kuba kuva icyo gihe kugeza uyu munsi mama Kariza nta munsi nigeze mbona uko ni ukuri ngiye kuvuga ndi ku gatuti nta munsi nigeze mbona ndeba nabi mu maso nta munsi ni n'umwe yigeze ambwira ijambo ribi uko ni ukuri kw'abakristo idashora amarira
ibihe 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 nidashobora gukura wica imana yavuze icyo yavuze niyo nijimenya iherezo yibereye mu itangiriro dusubiramo bwa nyuma n'iteraniro ibihe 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 nidashobora gukura wica imana shop yakoze ari nabitekereje nima mbibwira ba confit kwicaranya hariya babwira ko ari indirimbo ngomba kurimana na Joyous na Upendo n'abanazi rwo hasigaye yabanazi muraza kwihangana ngira amaranga mutima ari hejuru cyane kuririmba bijya binanira iyo byagenze gutyo nanditse muri telefone yanjye ndasoma gusa nihuta mwanya mutoya hanyuma dusoze ndashimira bishop ndi ku gatuti ntago nubishira ku gatuti igahunda y'amafaranga ntago twikize tuyivugana no mukanya mbere yuko nza hano twarimo tuvugana ku gitaramo giteguye na revera nta muntu nigeze mbwira ibintu bijyanye amafaranga no muteguro w'Imana kandi Imana imuha umugisha ndashima soma amazina nihuta kuko nushaka kubigira birebire zoba birebire tukotinda ariko munyemerere uwo ngenda mvuga aha zogenda mushimira ku giti ciwe fite umwanya uhagije amen muri rusange shimiye abantu bose banyitabye uyu mugoroba ibintu mukoreye aha n'abantu nabonye aha ntago numvaga ko mfite ibiro n'imbaraga zoterura abantu bangana gutya Imana yo mu ijuru ibaho umugisha kandi Imana ibagirire neza kandi mu nkoreye n'undi wese uzabatumira muzamwitabe amen ikindi cya kabiri nihuse ndashimira bishop na mama bishop amunugeze unyicaza ngo nyemvite nze muri ritorero nza bwa mbere umunsi wa mbere ndirimba naririmbye mu cumba cy'amasengesho cy'abanaziri nibo bantu nagiye mu mbere hangira kuza ni sedekano ndirimba kubera ko numvaga ari ibintu mfitemo umuhamagaro naje muri ritorero kubera umugisha narigiriyemo mbere yuko banyakira nagize umugisha numva ku mutima nyemeza ngomba kuza baranyakira nk'umwana
w'imfura akambaza uko nabyutse mu minsi ishize mu mezi nk'abiri muramba barangiye gusoza nagize ikibazo gikomeye gikomeretse umutima wanje urahika numva ko ibyiringiro bishize abantu bambaye hafi bishop na ma bishop twicaranye inshuro nyinshi tuganira kanyandikira umunsi kuwundi mama bishop nuko nguko novuga ibintu byinshi ariko imana iba umugisha ndumva na mbaraga zo kuvuga ibintu byinshi mfite sinobishobora imana yo mu ijuru iba umugisha ndashimira itorero rya Foursquare ryemeye kunyakira mukandega amatwi nkaririmba nkabona muranezerewe mukanshigikira mukwansengera mukamfasha imana yo mu ijuru iba umugisha ndabivuga nihuta mu byumve gutyo gutyo bibeze ndashimira Revera na madamu Revera ni sibye kuba ari umushumba no kuba inshuti no kuba umubyeyi ni inshuti yanjye ya bugufi cyane Revera tuzatuganira nk'abantu bangana tuzatuganira nk'abantu bavukana imana yo mu ijuru iguha umugisha imana ikugirire neza kandi ikwagure ndagenda nsoma amazina ndashimira timu y'abayumbe perezida w'abayumbe ntari hano ariko nkorera mu kiyumbe cyane nibumbamo nanje mbabamo iyo numva nashiriwe imbaraga zisa n'izigiye kurangira nza ninyegeza ahantu hari abayumbe tugasenga nkumva nshubijwemo imbaraga bakansengera imana yo mu ijuru ibaha umugisha abatari hano mubabwire ndashimira upendo umunsi wa mbere ndirimba hano Jacques yansanze tukiri muri rwa rusengero rwa mbere hano hanze arambwira ngo nze muri upendo ndamwemerera baramfasha ariko ikintu kimwe mbashimira ndi mu bantu bashobora kuba baba muri ministeri nyinshi cyane ndi hano mu rusengero ndi muri upendo ndi mu banaziri hagira niyanje ku giti cyanje ariko ntibigeze na rimwe bambangamira bamfashe ukuboko baranyakira icyo gihe narinje baranzamura ngeze ku rwego ndiho imana mu ijuru ibaha umugisha kandi nanjye ndabakunda cyane ndashimira Joyous Melody ndabakunda cyane baba ku mutima wanjye nibo bantu twabanaga umunsi kundi hano kuzamuka no gutera imbere kwanje kuri aka gatuti bishop yabivuze nuko nari mfite backup mu mugongo mfite abantu bamfasha barandeze barankuza amagambo menshi ntuvuga ariko imana iba umugisha ndabakunda cyane cyane ndashimira abanaziri bishop yavuze ngo nta muntu ukunda abantu bose kimwe abanaziri bamba ku mutima kurusha izindi wenda nimubyumve nabi nuko ariho natangiriye nkigera hano nibo bantu bampaye indirimbo bwa mbere kuri aka gatuti bamfata ukuboko ndabakunda njya mbibabwira sinkunda umuntu uvuga abanaziri nabi sinkunda umuntu wotunga abanaziri ukuboko najyaga nemera ngakora nkagera ku munota wa nyuma numva imbaraga zanjye zishize ababyeyi barabizi bakambwira aryama uruhuke arwaragurika za malariya z'umunaniro kubera gukunda abanaziri ndabakunda kandi ndahari ku bwanyu igihe cyose muzongenera muzombona imana iba umugisha mwihangane ndasoje ndashimira abacuranzi uhereye kuri Zungu inshuti yanjye Musabwa twarazamukanye ba Tresoro n'abandi ba Samu ba Krovisi abacuranzi mwese imana yo mu ijuru ibaha umugisha n'abantu bamfasha muri minisiteri zanjye za buri munsi ndashimira
ndashimira social media aba bantu aba cameraman mubona hano musukura abantu batadukurikiye bari hano bari hanze batubonye kubera bino byoma mukora umurimo mwiza imana bamugisha zumwe ariko ndashimira Chris babivuze numudamu wiwe Choi meze nk'umwana wabo Chris ari mu bantu bazamuye bamfata ukuboko kuri cano yanasanze kuzigeze kure aramfata abantu baratumenya abantu baradufasha dukorana umunsi kundi imana mwijuru imuho mugisha ndashimira abantu badukurikirana online bari hanze iki gihugu baramfashije mu buryo bwose bushoboka sino bavuga mu mazina bose ariko imana yo mwijuru ibaho mugisha ndasoje ndashimira abantu bose nabo ntavuze mu mazina bose ndabashimiye imana yo mwijuru ibaho mugisha ijambo rya nyuma nasorezaho ugushimira ababyeyi banje imana yampaye urakoze nyihanganire abantu wende benshi barabizi ababyeyi bamzana mu maraso ntabwo baba muri iki gihugu ba mu Burundi bose karabizi kuva umunsi ngerano muri Kigali barabyeyi twara banagikanza n'ubundi baturera nageze hano muri Kigali mbonye uburyo bwo kwiga kaminuza ariko ntafite ahantu ho kuba n'ubushobozi icyo gihe nakabonye bwo kuba no kwishyurira inzu mbose karabizi nabanje no kubigerageza ndashakisha mbura uburyo mbaho mbonye uburyo niga ishuri hano iyereka kaminuza ariko mbura ahantu naba zajya naha byari bigowe Pakariza aramamagara turabonana turaganira barambwira tukeneye kugufasha ngwino mu rugo kuva 2017 kugeza n'uyu munsi nihomba uyu munsi wa none nzabashimira kandi nzabitura nzitura abana babo ni ku mutima wanje wanyemeje zitura abana babo kuko nabo bangiriye neza kuva 2017 baramfata kugeza none nari umurwayi icyo gihe nari ngoranye cyane abo ndababizi barabizi kuva icyo gihe kugeza uyu munsi mama Kariza nta munsi nigeze mbona uko ni ukuri ngiye kuvuga ndi ku gatuti nta munsi nigeze mbona ndeba nabi mu maso nta munsi ni n'umwe yigeze ambwira ijambo ribi uko ni ukuri kw'abakristo nta munsi n'umwe nigeze numva n'amakuru basi hanze ko yigeze anyinuba icyo gihe nari mfite ikibazo kingana gutyo baramfasha igihe kigeze mbonye amafaranga nicaza papa Kariza ndamubwira ati harageze none naje imana yangiriye neza nabonye ubuntu reka nshake inzu mbemo ahasiga nanjye kuko nari ntangiye gukora muri minisiteri nta ntinze mujya mubona abantu benshi dukunda gukorana ngataha ibicuku ngatanga saa munani saa saba bitewe n'aho mvuye nkajya hanze y'ibihugu nkagira gute bene ibyo bintu njya ntaha saa munani ngahamagara bakankingurira hinjira nkaryama kaza kambaza amakariza wariye abwira nariye naba nariye akabwira umukozi genda mu gikoni uje gucumbira Frank ahagara arye abone kuryama ava mu rugo mu gitondo bamaze guteka ndiye sasa nkaza nkarya nijoro nkarya Imana yo mu ishuri baho mugisha papa Kariza icyo gihe arambwira ngo nta gushobora kuva muri uru rugo ntago byakunda bafashe inzu bampa icyumba cyanjye kirimo ibintu byose bikenerwa ibintu byose bibaho bikenewe
bamicuma arambira ngo uzovemo hano ushatse ugiye gushaka ugubatse ugiye mu rugo rwawe ari cyo bizasokera Imana mwijuri baho umugisha abakunda navuga byinshi ariko abantu bose Imana baho umugisha rero Imana bagirire neza tugiye kuririmba ndaza kuririmbana n'indi ndirimbo imwe n'abanasiri hanyuma muri uko rugendo rwose nakoze kugeza none mu byukuri nandikirwa n'abantu benshi nkuko mwene data yabivuze kuri Instagram Facebook na WhatsApp njengerageza gusubiza njengerageza uko nshoboye harije wabaranyandikira rimwe kabiri gatatu ntumbone ukamamagara rimwe kabiri gatatu ntumbone nkuko mwene data byagenze cyangwa tugakusanya mu bundi buryo ubwo ari bwo bwose bitandukanye umuntu wese uhereye iyi ni intangiriro navuga ya ministeri yanjye yubakitse bifite imbaraga umuntu wese muri urugo rwendo rwanje rwo kwiyubaka byabitarageze neza ambabarire ndabohotse ku mutima bwana sefiwe iraho ngaho ndashimira abaririmbyi bagenzi banje bawushipurida cyane cyane kasabe David aze hano nanjye David umunsi w'ubukwe bwiwe nzamuhereza inka David niwe muntu wa mbere wampaye mikorofone hano muri Foursquare wa mbere hari umujoyasi nzaza gutarama muzungaranyandikira ijambo ya mbere ambwira ngo ndagukunda ya kabiri arambwira ngo ndifuza ko uyu munsi mu gatatu dukorana nje nawe numva ubwoba kubera ko nibwo bwa mbere aramfasha amfata ukuboko akazajya mu mwanya nkaririmba ntari umunyetorero ntari umujoyasi David ndagukunda inshuti yanjye niwe muntu mu baririmbyi tubana baba ushiprida uzi ubuzima bwanje umunsi kundi amabanga yanjye undi muntu atamenya David arayazi ndamushimiye cyane ndashimira aba ushiprida dukorana bose batandukanye Imana mu ijuru ibaho umugisha ndashimira abaririmbyi bagenzi banje abanyarwanda bazaca umugani ngo ntazibana zidakomanya amahembe niko bijya bigenda unabangamiye unababaje unakomerekeje unagushije ambabarire ambabarire asigaye Imana ibaho umugisha ndabakunda mwese mwagize neza kuza kubana nanjye Imana mwijuru ibaho umugisha murakoze cyane Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Imana ishimwe yuko mutari kurizwa ni bibazo cyangwa ni ngorane zabaye. Imana ishimwe yuko ari amahoro, ari umunezero. Muvandimwe azarira nanje ngahindukira umuntu umugabo ntaza kurira. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Turi kumwe mu gitaramo. Amasaha arasana yagiye kuburyo abacuranzi bacu bamwe mu bo twakoranye bahise bagenda none repertoire yahita isa n'ihindutse muraza kumbabara kubera ko numvise indirimbo twari gukora batari kuzimenya turakoresha izo twese tuzi kugira ngo turamye Imana haleluya haleluya tuzamure ibiganza by'Imana icyubahiro haleluya imitima yacu iranezerewe kubera yuko kubera uyu muvandimwe kubera iby'Imana yagiye imukorera munsi mubona nanjye mu gatatu bwa mbere nahise mbona ari kwaka hari ukuntu uzi ubona umuntu ukavuga ngo uyu muntu ukamubona afite umuriro kabisa ukavuga ngo nageze hanze nama nshaka nimero yarakibikayonza hanyuma nuko nguko Imana yaduhuje ndabishima Imana ku ntambwe Imana yamuteje n'ahantu ageze ni ukuri umutima wanjye uranezerewe
umusaraba yego umusamaria zamukaho gake zaririmbisha imundu nyishi agaki zake kanguya habi konosha kungegera amaso yanyara umuka nasirikira kubirenge giwe unumba magambo wango meza umutima wajura Happy wedding anniversary. Uyu munsi twujuje umwaka. Uyu mwaka uyu munsi 15 nibwo twakoze ubukwe mu kwa mbere. Mu kwa 9 29 Imana iduha umwana.
biratangaje haleluya imana ishimwe kabisa mfite ishimwe mu mutima igera gutya mu Rwanda naza numva numuyaga wo mu Rwanda nkumva ndawishimiye haleluya bwana sifiwe katuririmbe ndirimbo yego Yes. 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 Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Ya Imana imumugisha kabisa. Yagombaga kuza kunsezeranya kubera mu bihe bya COVID ntibyakunda. Byari bigoye cyane. Ariko ndabishimira Imana. Hallelujah. Yaransuye. Yaransuye Imana imumugisha. Hallelujah. Hallelujah. Numushumba mwiza ukurikirana intama. Imana imumugisha. Hari indirimbo nahoze ntekereza ivuga ngo ya nabote ivuga ngo fata kitwa zamuka yarabambwe ndabamburwa yarakubiswe ngo mbabarirwe ibyaha aye ye niyo mpamvu eh mubona seka aye ye niyo mpamvu ngumva ndirimba aye ye niyo mpamvu ngumva seka aye ye ye niyo mpamvu ubana ndirimba haleluya haleluya shima yesu aye ye ye aye ye ye warakoze haleluya haleluya shima yesu Yesu yari tanze mucimbo chanje ntabwo nzarimbuka izakirwa witeka dusubire maya magambo ntabwo nzarimbuka izakirwa witeka ate ntabwo nzarimbuka Yesu yari tanze afite amavuta ye bikomeye muri Kenya na nkawe yageze ngo kumusose ya indi reka noneho ko ndabona umuriro watse iyo hanyuma hari abanaziri hanyuma hari abantu bavuye muri Kenya bagomba guhabwa nkuko baje gushigikira baje mu gitaramo cya Frank nabayumbe muri rusa kandi ayo matsinda yose agomba kutuyobora nuko turaba dutahanye ibyo tuzabonana kwa gatatu kwagise arakoze pasteur nena nashimiye abayumbe muri rusange shimiye rwiyereka haguruka rwiyereka wa Paulo mana mumugisha n'inshuti yanjye banjye nanje muri uru rugendo shimiye ka musore mana mumugisha n'abagabo bafite abana abashimiye imana wamugisha Shimiye kanyambo imana kugirire neza shimiye kirema abantu bo muri Kenya bose imana ibagirire neza twagiye duhimbaza imana sinotahana mahuza ameze gutya simbikunda mwihangane namara kuroba tubone gutaha sinzi ko nabatashi tugende papa Ubuntu bwawe nibwo bwanzuye mana we kandi uyarakura
nubwo ndamugenda nemye mana ubuntu bwawe nibwo bwangize uwandiwe mana ubuntu bwawe nibwo bwanzuye mana we nganguye kure we wongera umwana mu rugo nubugenda nemye mana ntacyo nari kwishoboza ntagufite ntacyo nari kwimarira ntagufite nta namwe nimwe nari gute ntagufite ntaho nari kugera ntagufite ibyo mfite byose byavuye mu kiganza cyawe ibyo mfite byose byavuye mu kiganza cyawe ibyo mfite byose byavuye mu kiganza cyawe wanyeretse ineza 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 wanyeretse ineza aha tuzamurika wanyeretse ineza yatu neza imana vela nota ti persino mwegerane dukubite kandi ga
kuri inka nizo ziza zibanza kugira ngo umugendi aze ubwo zaje nawe ari munsi aha ibibazo ufite twinyuze ufite none nibwo uhamya nawe bejo marirurira urira none nibwo Bwana sifiwe. Shimia baririmbyi twakoranye uyu munsi. Mana ba umugisha. I love you so much. Nabacuranzi. Mana bagirire neza. Bo numwe hari kucana. Turaza kuvugana. Ngacuracuza musebene. Curanga curanga. Tuvuge ngo waciya. Pastor karumva arakasigaye. Tukamare nitumara dusirimbe. Tumekuvumilia kwa muda mrefu we hatufanye hatui sisi na baba yetu we tumekuwa wajinga sijui haki zetu we saa imefika lazima utoke kwetu saa imefika lazima utoke kwetu saa imefika lazima utoke kwetu sasa tumejua Mungu ni baba yetu Feza na zahabu Fyote ni mali yetu Dunia na vili jombo Ni mali ya baba yetu Upende usipende Lazima uwache Echo kawa Achia Nyuma zaatu Achia Baraka zaatu Achia Kazi yako Achia Watoto wako Achia Nawa yako Achia Familia zaatu Achia Kani sana Ichi yatu East Africa Afrika zima Kwa jina la yatu Jina la yatu Jina la yatu Kwa jina la yatu Kwa jina la yatu Kwa jina la yatu koze upendo na drum na bass mani wa umugisha makomera amasha abakobwa n'abahungu bazasirimbira hari usabe abanaziri bake n'abayumba bavuye muri Kenya utambuke hano tuyobora indi kandi hari indirimbo zibiri gusaze zindwaniraho kandi zombi ni umukunga imwe ya James y'amasezerano kuko amasezerano yawe turi mu masezerano akaba nindi harya ni ya bene yambonye none abanyakenya bari yambonye tubanza turirimbe ya James dusoreze muri mbonye kre marie yes eme dufite abahungu benshi baje gukorwa kre mafite ubukwe kandi krema na dismas mubarebe neza mubatunge kamera mubashigikire frank adafite nzungu tagire kamera tagire krema tagire musabwa titworyoha
aba bahungu ni beza kuko bagira impano bazanyuza hariya ibintu bikuzuzanya none bafite ubukwe aba banyempano ni bagira ubukwe tuzatubashigikira ni ku Imana yavuze ni ku Bibiliya iravuga ngo abo mu nzu y'Imana bazabakoreshwa ibyo mu nzu y'Imana hariya bo hanze nabo bazakoresha kugira ngo babeho Imana ibaho umugisha hanyuma turirimba iyo ndirimbo turabashimiye ku nshuti zacu zo muri Kenya turabakunda cyane kandi na baradukunda cyane reka batuyobore muri iyo ndirimbo y'umukunga tuze gusoza kandi tworara hano tugira amateraniro kwa kabiri abanaziri Bwana sifiwe ama natwa bi Nairobi nditworeka gushima Imana ku mirimo yakoreye Frank z'umwe ariko ku giti cyanje Frank ni inshuti yanje no kuvuga ngo iyo ndi hano Frank tujya turarana ku gitanda kugeza ntashe naya makuru y'ibyishimo ndibaza ko mu bantu yayabwiye mbere nanje ndimo hari message mu minsi ishize yanyandikiye ndi Nairobi itari nziza pamagara umuvandimwe ka musore ndamubwira ati hari message Frank yanyandikira mbabaza no dutege tuje Rwanda tuje gusenga Imana igirire neza Frank none nshimye Imana kuko yagize neza ku giti cyanje ndagukunda kandi ndi umugabo ndashatse ndubatse kandi cyo navuye ku gatuti sinoreka kugisohoza Pawulo yabwiye Timoteyo ngo nza ngukumbura ngo ku buryo nkumbura n'amarira yawe Frank nzogukumbura ku buryo nzokumbura ndi hano twaricaranye nawe na Revera ejo twadusezerana nari ntarayishura moto ndi kumwe na Frank hano i Kigali akabikora nzoguheza inka kandi nzaguheza inka ino y'amafaranga izizindi barazijanye nzoguheza inka y'amafaranga idolari 300 kandi ku wa kabiri zoguha idolari 50 mbese igaye muri 250 kugira ngo inka irangire zoyishura neza ugiye hanze ukiri muto uzokorera Imana aha hari cya gitero kivuga gute gacuranga papa curanga anuneje imitima yacu twibutse imirimo myiza wakoze umunezero dufite none mwami udukumbuje uw'ijuru anuneje imitima yacu twibutse imirimo myiza wakoze umunezero dufite none mwami udukumbuje uw'ijuru hahirwa ufite isezerano ry'Imana ihoraho hahirwa uwatorewe ubukwe ku mwana w'intama hahirwa ufite isezerano Oh,
zamuka zamuka nota uhagarare witegeza gakiza uzaniye dore ngugize urutare zubakaho inzu yanje kururwa we warutare niwo zuba Kuvuma zamuvuma we urijege uzaguhesha umugisha kaje zamuha umugisha we uzakuvuma zamuvuma we Yeah.
Thank you.
hari umuntu wavuze ngo arashaka gutanga wino papa utanga nawe zo gusubiza inyuma warasifiwe ndashaka gutanga mpa Frank ni inshuti yanjye cyane eh ari hano ngira ngo arabisenga nawe mubwiye batanze ndahari ariko mpaye inka kandi ugire vuba uyitwara kirikare niki genda inka buka inka mahembe ugire vuba uyitware kandi gice cyuko bwawe nabwo tusaba dukore imana igumugisha cyane asante n'inshuti yanjye ndashaka kumuheza utahaninga